yewe kera twebwe tukiri abasore ubona gutya nabaye umugabo twebwe twaritondaga abakobwa bisize nk'ibyo bintu ntabwo twashobora kubatereta uzarebe na nyoko ntabwo ibyo bintu yabyikoza mwe mwarabatera cyane rwose ngira mwakinyejana ndimo usubo nk'aho ari kumenya kinyejana cyajemo na corona ntabwo mwebwe nimwe mwagiye mudutera umwaka twiga abantu nk'aho kera nanjye muhemuka yankivizo ndimo basore bo muri iyi minsi nabo bambara neza gusa nkanjye nazava mu rugo wavamo neza uzaba ufite umuco mwiza ibintu byo kubaka imeze nabi guhemba abakozi ko n'umugabo udangamuka ngo yikarugeze Rudoviko kameze umudamu azajya amusema ariko bazana wiyungurura ndetse ko mbona ukiri mu kavuyo cyangwa uracyari mu kavuyo Rudo umuntu usa naho utakoze rero ngenda ndashaka ko inzu yanjye yuzura vuba n'ukeneye uzashaka n'abandi bakozi muterwe vuba reka papa meze nkaho nta nubwo gusaka we nakoze hano ahangaha uri kubona ahangaha gukora n'igihaza ariko mbiriye ko twanyura ahubwo wagira ngo afite akandi kazi wanje kujya gukora abandi bantu bose banje kujya gukorera rero turundi ubwo ndi kubabwira se ntabwo wazi waraye Inzo hepfo yawe basi inzo hepfo zibona bakanori wabunze hepfo wagiye kuwuterura umwe bawujyane mu rugo wakabanje ukawuteruka ujyana ku nzu uko mukana navuye sanga rero dushaka kwimuka vuba rero uburyo ibintu bimeze rero ye narinje muhe vanse nk'umuntu ufite urugo ugira ngo utugekire madamu z'umushiri yawo umuntu ushaka gukoresha neza ariko niba utari gukora ndi kubona ibyo guhemba rero wowe nta muntu yakwize wowe navuye mu rugo dufite ikibazo cy'inzara kandi ngo umugore yiriwe wenyine ntabwo mwese ubwo wakwirwa ahangaha ntiwirgira umucanga warahaye ntugire ikibazo umunsi rero ko abanje kujyana umucanga mu rugo ntugire ikibazo kuburyo umuntu yakwizera ubwo avansi ko abantu b'umuntu ushaka kubwira abakozi ejo bazaze bubake niba ufite gahunda yo kubaka bazuba kuba utaterwa bakaba ubu baraterwa abo se igihe avansi n'ibihumbi nabi bose gukora ikosa ryo kumuha amafaranga menshi habe ni nta kibazo bene cyakora amafaranga ni menshi ngiye guha bitatu wampaye bine yangiye guha bitatu ntabwo nakwizera ejo wowe nutera nkabona wowe uteruye nzaguha ku bandi mafaranga ese urabona ubu yaratera umucanga w'ibihumbi bitatu bine nkwizere bakarori ngamushyiraho igihumbi na mugenzi we igihumbi nasigarana ibiri ngiye kukwizera ariko urabizi amshiko ngira ndi umuntu w'umugabo uvugwa mfite abakobwa byo nubwo batangiye kunanira ntabwo ndi nyine ariko nabona urabona nyine bo ngaba bagezwaho nta mwana urabyara se wayavamo amafaranga ibyo ngibyo nta kibazo ugakabya nawe kanze nguye ku mafaranga ariko ubundi nuko usanga ugeze ahangaha epfo akazi kakoze epfo kakoze aha ni ibihumbi bine wanyatse umpaye ibintu aya ngaya ibicumbi n'umucanga ko abafundi bashaka gukora hano uzashyiremo umwete abo yuzuye
rero nkawe rero umugoroba mucangura ari hariya mu gatondo abakozi kuko batangiye gushabuka bamwe iyo minsi batangiye gushabuka cyane ko umuko amubona uko gukarisera muri ino minsi abakobwa bo muri ino minsi kera twebwe wasangaga nyine akora se reba nyine ibi zo turimo ni ibikazi niko bambwira twagize ngo noroshye gutura mu cyana yene nzi ko usanga barangije yabikaze ariko amafaranga natwe tuba twayahize yatuvunye nawe ukaza kuyakora nyine kuko nawe niko kazi ushoboye natwe twabigenza gute wowe ukorana umwete nanjye nguhembe neza umunyamanuka kuri uwo musozi niyo mpamvu abantu benshi bamuriza akazi sawa rero bamaze no kuwushyitsaho ahubwo icya kabiri cyo twaronse twari niba bamaze gushyitsaho nta kibazo ubungubu wowe ikintu usabwa tuzafata dupimure duhembe nta kibazo ndanabishije kandi ugomba niyo kubanza nkore kariya kantu nta kibazo sawa kandi umugire neza
Sheri wowe nta makuru ufite rero. Reka bene yicaye hano nta kibazo. Usanze ndimo ndafura. Wowe usanze ndimo ndafura ibyo bipataro byiwe. Gusa yagiye none. Yewe yagiye. Baza arigendera sheto nuko twitara byayo ndiye. Taka. Ako cyane ari kukumvira. Cyane. Natekereje se muhamagare. Ariko yagiye kare. Ko byasa kwase yabonye ikiraka cy'umunsi wose. Azari bugaruke nijoro. Sacha ari ko. Sonari mbaga njye nakubona. Tekereza kandi cyagiye wakorewe. Nawe rero nabyo ko nta nyenzi umugore mwiza wese nabaga afite amafaranga. Subu n'abavuga. ariko nyine nuko none se wakora iki ajya mbangamira sinjye namusabye aho nyine aba ari ukwijijisha ukamwereka ko umwitayeho nuko nyine waretse agafurira umugabo anya ntaza kurya iki araza nkubita imigeri ya ntabwo umuzi Rudoviko njye umuzi sha haba kuri kana fata nk'ijyanye ubona se njye uri umwana mwiza shaka cyane birenze ko ubyumva bikubwira cyakwerekana amabyinshi yego numva nagize mu ishuri sha ko nyine twahuye n'imyaka gusa twarashatsira Rudoviko ngofero wampaye umwanya none hasi urabona ntabwo nkafurira uyu muntu koko basi mvuga ngo bari akagera hano nyine ntakandura ambwira nkabwira iki se urashaka n'ubundi ukaba waretse cyangwa wariye wambareye ngafura ko mbabarira mfure bataza kunkubita tekereza kandi ugiye nabona ko ari uruntu utamenya ari uruki rwo kujyana mu kazi nkugucya n'ejo kubera seka aribyo niyemeje wa mubyeyi we urabona ko isura yawe waza no mu muhinde umuzuko ko gushaka ibintu ariyo nabonye ikibi cyabyo ndabyanze kandi uratangiye gutuma atabera abandi musiga
Gambwire nyine. cyane ukunda kubumva cyane ko bashaka Sesi. Sesi yürü. Yürü. Tega mugabo. Yewe. Nije mubaza. Ni wowe baza. Erega ndiba. Nabona ko ufite ubwoba mugabo. Ntacyo. Nahise komeza mufite ubwoba. Ni karibu icari wanjye nta kibazo. Sesi.
Cecilia. Karame. Ewe waza tukavugana. Nibangereka kumura. Ngira ikibazo. Cecilia. Karame. Ese urihe? Ndi hano. Ewe. Nzanira karama cyane. Uyu mugabo se ni uwahe? Umugorewe. Inshuti yanjye. Inshuti yawe? Uramuzi? Ntabwo wari umuzi. Kabamera. Yitwa? Umugabo wakwivugira? Nitwa Murera. Rero kutambaye se bimeze bite? Waje uvuye iwawe wambaye gutya? Indaho uri he? Nanjye hano n'ubushinzwe yanjye mfite ubushyuhe bwinshi cyane mba nikuga kapi. Twihanganire. Nawe se kumubona umugore wanjye ameze gutya? Mfite ubushyuhe nawe? Oya. Nanjye ndakureba. Utari umurimo uvuze neza. Ibiki numva agaseka amajwi numva kagabanutse. Ibiki? Mperuka ntarajya ngira ariko naje numva harimo amajwi menshi y'urusaku. Sinzi niba waguze radiyo. Murera. Ufite umugore? Ufite abana? Oya, ntabwo turabyara. Umugore wanjye se mwamenye ryari? Buriya nta gihe kinini giciyemo tumenya. Ari wowe nawe n'indi wamenye undi mbere? Yamumenye mbere twahuriye kuri koperative. Umusaba w'ubushuti? Oya, twaraganiriye gusa. Murakundana? Se ibintu nk'uko bahiteshaga sinira yayiri? Iri hari inyuma. Cyangwa ntibayibye? Komeza umbwire, mwaraganiriye? Twabiganiriye nyine tuhuza urugwiro. Turamenyana birangora. Yakubwiye ko umugabo wiwe abaye? Yambwiye ko umugabo we
umusirikare yagiye. Cecile ntabwo nzi kurasa se buriya. Iyo ndebye se wowe n'umwanya urabona nshobora kuba naba nzi ibintu byo kurasa. Noneho ubura kumbona nk'ikintu umwanya ndi musaza wawe se. Cecile yumvaga ibyo mwari murimo ariko we wasobanura byari iki kuko ushobora kuba numvira ko mwabyumvise niko byagenze. numvaga amajwi ariko sinarebye. Biteye isoni kubivuga. mbwira ndakumva. Yemeye isoni umugabo mwiza. ndetse umugabo mwiza. ari uyu nanjye mwiza ninde kuri yo. uyu nguyu se we ni mubi. akaba ari gukora iki? Mbona ntabwo yaje. yizanye. none yinjiye mu nshuti. Birebire cyane. marira ugeze iwawe ugasanga umugabo mu rugo rwawe ameze nkaho kubambaye wabyitwaramo. Nawe Rudoviko urabizi. Hari ibyo najyanye ubundi si ubikubanye ko. wabwiwe n'ikizina ryanjye kandi utarunze. ufite amayeri. Kuri mama rero dufite. urashaka kunyica none ko wumva azi izina ryanjye. Bidasanzwe ko hano ari kwa Rudoviko. kwa Rudoviko w'umusirikare ugiye ku rugamba baramurasa arapfa. none wowe uri sorry bajya babyita ngo umupfakazi. mbabarire umupfakazi nta mugabo ufite. ubu iramurera mbere nawe Rudoviko yarapfuye. ko byagenze murera narapfuye. Ntabwo apfuye. yari baje kumbyarira. wabonye nyine abana uza ko bampereza kuko njye nta bana ndagira. byarananiye kubyara. sese wabuze iki? Ntacyo nabuze. ntabwo nyuzwe n'uko umbona n'ibyo ngukorera. Naranyuzwe. amagambo make tutibuze. rero tambara umupira wawe.
gambara neza wigira ikibazo shyira umutima wawe sese hari utubagana w'inzonya hariya hanze genda uko bagitunganya maze ugaburire mureba utabyumva wenda basanga ntabwo bigeze ugerwa n'ibyo ngukoreye simwitaho bihagije ntabwo bariye koko ntabwo nakoboreye isuka ntibuzwa n'ibyo nkorera twisante byabaye nta na gahunda yabyo twari dufite ndakubwiye genda ufate tuvuge turi hanze aha ngaha uteke turye namurira tumugaburire se umushyitsi se umushyitsi se aragenda atariye ubwanjye ntigaye ntabwo nzajogera nta kibazo ntabwo nzajogera Mariya birashoboka kuba umubwira kumva umubwire ko namubabariye nawe nakubabariye Urakoze kutubabarira nanjye ntabwo nzagaruka. wanagaruka kudusura nk'ibisanzwe ukabanza ukamenya ukaneguza ariko hagati aho ngaho ku cyumweru uzaze n'umugore wawe Ushaka kunteza umugore wanjye kuko ntagomba kubimenya gusa waba utubabariye rwose. ntabwo koko ntabwirwa n'iki ko uko uza aha ngaha tujya n'ahandi mu rundi rwo rw'abandi umugore wawe agomba kumenya ibyo wakoreye aha Oya rwose umugore wanjye bimenye none sinamukimara. wowe wigira ikibazo Cecilia se ko nta kibazo tubabariye koko noneho na Cecilia nta makosa yakoze njye muramuvugira neza ko ari umuntu umugore mwiza waciye inyuma jya kuryamana n'umugabo utari uwawe umugabo umufite n'umugore we agomba bimenye ntababariye koko nakubabariye none se ngo uri kumva utazaba umuteza umugore we wamubabariye basi bikarangira none njye ko nabimenye uri umugore wanjye simukunda basi ibibanga ibibanga mbese niba yaguteye inda ejo akageza ngo mu mwana wanjye umugore ati umwana wawe yagiye aragute agomba kubimenya niyo nda niba irimo uzajya ari gutuza neza ko ariya murera Ntabwo nzambwira. ntabwo uzi ubyarura ingoma waje kugeragereza iwanjye Watubabariye wavuze ko watubabariye kuko wari. nababariye ntabwo ngukubise sinaragushobora nta rubanza agiyemo ngo uregera abayobozi nta mafaranga nkwatse icyo ngusabye uzazane madamu wawe hano ku cyumweru twicare tuganire tube inshuti nk'umuryango tubabariye koko rutoki rero ngo bende ugiye
teka tujye. Ntagira ubwira umugore we. Agomba kumuza. Wifuza iki? Kuko birangirira hamwe. Ntabwo uzongera kunca inyuma. Cyangwa wakoze uzi uburemere bwacyo. Urababarira. Urakoze. Urera. Sawa. urakoze cyane. Ndareba. Yuko tugenda. Tekana muri wowe mu mutuzo. Wenda hari wasanga njyewe akoze amakosa n'abantu. Kubera ntabwo bikwiye mu rugo rw'umugabo kuza gutya. Ntabwo bizongera kabisa. Njya kubikira ibanga. Oya. Ntabwo naguma hano. Reka nanjye kuko ntacyo ndabyamo. Nzarangije niba ariko byanze. Kandi nsize neza. Sawa. Umugabo wari wicaye ahangaha Ecco. Sciabola riesce a togliersi. umubwiye nabi se? Andare a casa. Allora che Aragiye. stavo moglie ho preso casa. Reka ntende bagikubona. Sì, sicuramente non ho adesso non rialzare. Aveva anche una condizione nel caliente. Poi avevamo ancora tutto. Ecco. Devo essere cordiale. Yega sesi. Yeah. Yega sesi rukiye. Sesi. Yo.